Nshuti muvandimwe, nyemerera ngusuhuze kandi ndakwifuriza kugira amahoro n'imigisha bituruka ku Mwami Imana. Muri uyu mwanya nyemerera kandi tuganire ku byanditswe byera ku magambo afite insanganyamatsiko igira iti ibanga ryo hejuru y'ibiteye ubwoba. Iki cyigisho turashingira ku mateka dusanga muri Bibiliya. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 14, turasoma duhereye ku murongo wa 22 kugera ku murongo wa 33. Aha tuhasanga inkuru ya Petero, umwe mu bigishwa ba Yesu wakoze ibidasanzwe, ariko kandi akora ikosa rimwe byatumye ahura n'akaga. Ari naho nshaka ko twigira icyigisho cy'uyu munsi. Ubundi Yesu niwe mbaraga zacu. Aya mateka tugiye kuganira hamwe ya Petero tuyatangirana n'abigishwa ba Yesu bahura n'umuraba mu nyanja, kandi aha bari bonyine. Ariko mu guhura n'umuraba bahura n'ikindi kibazo cyabateye ubwoba kurusha umuraba. Munyemerere tubisome mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 14. Tugiye kwanda dusome imirongo uhereye ku murongo wa 22 kugera ku murongo wa 27. Bibiliya iravuga ngo uwo mwanya ahata abigishwa be ngo bikire mu bwato babanze hakurya amare gusezerera abantu. Amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi wenyine ajya gusenga. Bwari bugorobye ariyo wenyine, ariko ubwato bugeze imuhengeri buteraganwa n'umuraba, kuko umuyaga ubaturutse imbere. Nuko mu nkoko aza aho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Ariko abigishwa bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja bahagarika imitima, batakishwa n'ubwoba bati ni umuzimu. Ariko uwo mwanya Yesu avugana nabo ati nimuhumure, ni jyewe, mwitinya. Abigishwa bahuye n'umuraba bari mu nyanja, ariko muri uwo mwijima ndetse bari barimo muri ibyo byago by'umuraba bitewe n'umuyaga wari baturutse imbere. Muri ayo mazi rw'agati bateraganwa n'umuraba, bagira gutya babona umuntu aje agendera hejuru y'ayo mazi. Kimwe mu bintu byatumye abigishwa ibibazo bibabana uruhuri. Icya mbere ni uko muri uyu mwanya ntibibukaga ko hari umuntu witwa Yesu ukomeye wabasabye kwambuka. Mwibuke uru rugendo igihe barufataga, ni Yesu wabasabye yuko bafata ubwato bakambuka hakurya. Kandi Yesu wababwiye gukora icyo gikorwa ubwe, bari bazi neza yuko afite ubushobozi hejuru y'ibyaremwe, kandi bari bazi neza ko afite ububasha hejuru y'ibibazo byose bashobora guhura nabyo muri urwo rugendo. Ariko igihe bahuraga n'umuraba, igihe umuyaga wari uteye ubwoba wabaturukaga imbere, ntabwo bibutse yuko urwo rugendo n'ubwo bari guhuramo n'ibibazo ndetse n'ibyago, ari urugendo bafashe kubw'itegeko rya Yesu. Nshuti muvandimwe, igihe Yesu agusabye gukora ikintu runaka, birashoboka ko wahura n'ibibazo muri icyo gikorwa, birashoboka ko wahura n'ibyago. Ariko igihe uzi neza, uhamanye n'umutima wawe yuko icyo gikorwa urimo ari Yesu ubwe, ari ijambo rye, ari ibyanditswe byera bigutegeka kubikora, ni ingenzi cyane kwiringira cyane yuko ibyo wahura nabyo byose Yesu aba ari kumwe nawe, kandi burya ntazabura kugutabara igihe ubutabazi bukenewe. Ariko kimwe mu bibazo bikomeye tugira mu buzima bwacu bwa buri munsi, akenshi bwa gikristo, nuko ubukana bw'ibibazo butuma twiheba tugataka cyane. Umuraba, umuzimu, muri iyi nkuru turimo dusoma, nibyo byari byakangaranyije imitima y'abigishwa. Nyuma rero baje gutungurwa no kumva ijwi rya Yesu abahumuriza ati ni jye. Ushobora kwibaza ukuntu bahise bumva banezerewe muri bo cyane. Ya mazi yarimo umuraba wabateye ubwoba kandi bari mu bwato. Wa muzimu bari batekereje ko ashobora kubarimburira muri ibyo byago. Ahubwo baje gusanga ari umwigisha wabo, ari we uza agenda hejuru y'ayo mazi yari ateye ubwoba. Ayo mazi yarimo umuraba, ubwayo yashoboraga kurimbura ubuzima bwabo. Baje gusanga umwigisha wabo Yesu Kristo ari we uri kuza ndetse agenda hejuru y'ayo mazi.
agenda hejuru y'ayo mazi yari ateye ubwoba, yari mu muraba. Hejuru y'amazi ari mu muraba ni Yesu wenyine wari ufite ubushobozi bwo kuhahagarara, kuko ari we muremyi w'ibiriho. Haleluya! Petero rero, umwigishwa wa Yesu Kristo, yifuje mu mutima we kugenda hejuru y'amazi, ariko akabikora ku bw'itegeko rya Yesu. Reka nabyo tubisome mu mirongo ikurikira uko byanditswe. Turi mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 14. Aha tugeze ku murongo wa 28. Reka dusome imirongo tugere ku murongo wa 31. Bibiliya iravuga ngo Petero aramusubiza ati, mwami, niba ari wowe, untegeke nza aho uri, ngendesha amaguru hejuru y'amazi. Aramusubiza ati, ngwino. Petero ava mu bwato, agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo asange Yesu. Ariko abonye umuyaga ko ari mwinshi aratinya, atangiye kurengerwa arataka ati, databuja nkiza. Uwo mwanya Yesu arambura ukuboko kwe aramufata, aramubwira ati, yewe ufite kwizera guke we, niki gitumye ushidikanya? Nibuke Yesu wababwiye gufata urwo rugendo bagahura n'umuraba, niwe waje agenda hejuru y'amazi. Ibi ubwabyo byari ikimenyetso simusiga bibereka yuko Yesu afite ubushobozi bwo kugenda hejuru y'ibiteye ubwoba. Ayo mazi yari mu muraba bwo kubihagarara hejuru. Icyo Petero ubwe yakiboneshereje n'amaso ye. Kandi mwibuke aha tugeze, ni Yesu ubwiye Petero ati, ngwino, amaze kubimusaba, kuko yumvaga yifuza nawe kuba yakora icyo gitangaza, akabasha kugendera hejuru y'amazi. Erega koko ni igitangaza rwose. Twabonye yuko ku murongo wa 29 yuko Petero yavuye mu bwato, maze agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo asange Yesu, kandi biremera. Ariko nubwo Yesu yaramukoresheje ibikomeye, akabasha kugendera hejuru y'amazi bikemera, mwibuke aya mazi y'inyanja hari ikibazo cyabanje, umuyaga wari uteye ubwoba. Yesu kubw'ububasha bwe, igihe yabwiraga Petero ngo ngwino, yabashije gukandagira hejuru y'amazi nawe biremera. Nubwo bya bibazo byose bishingiye ku muyaga wari uhari byari bikiriho. Yesu iyo turi kumwe tubasha rwose kugenda hejuru y'amazi, kuko iyo avuze biraba kandi yategeka bigakomera. Yavuze ngo baho nshuti muvandimwe, uzabaho uko byagenda kose. Yavuze ngo haguruka nshuti muvandimwe, uzahaguruka nubwo abakwicaza bakorera hamwe. Igihe Yesu yamubwiraga ngo ngwino, kugenda hejuru y'amazi byaremeye. Nshuti muvandimwe, aha harimo izingiro ry'icyigisho turimo twigira hamwe. Kugenda hejuru y'amazi, icyerekezo cyari kuri Yesu, kuko mwibuke yamubwiye ngo ngwino. Bivuze ngo yavuye mu bwato akandagira hejuru y'amazi, ariko ajya aho Yesu yari ari, cyangwa se asanga Yesu. Kuko Yesu yamubwiye ngo ngwino, yavuye mu bwato akandagira ku mazi, ariko asanga Yesu wari umuhamagaye biremera. Ariko muri urwo rugendo rwo gusanga Yesu, umuyaga wo ntiwahagaze. Nyamara mwibuke Yesu yaje agenda hejuru y'ayo mazi yarimo umuyaga mwinshi. Ariko Petero ari kugenda hejuru y'amazi atangira kumva nawe afite isumbwe. Kandi koko nibyo yari yamaze gukora ibidasanzwe kubw'itegeko rya Yesu. Mu kumva ko akomeye nawe, bigaragara yuko Bibiliya kuko itubwira ngo abonye ko umuyaga ubaye mwinshi cyane, ni ukuvuga ngo yongeye gufata ibitekerezo bye abyerekeza kuri wa muyaga ndetse mwinshi, wahoze ubateza ibyago, ushobora kubateza amakuba. Maze Bibiliya ibitubwira neza. Ibyo gukomera no kwiyumva yuko yabasha gukandagira hejuru y'amazi bivamo, ahubwo atangira gutinya, atangira kugira ubwoba. Yibagirwa nanone n'uwamuhamagaye, kandi akamubwira ati ngwino, agategeka ko abasha gukandagira hejuru y'amazi bikemera. Ubundi wowe wari umuhamagaye ari we Yesu Kristo, niwe yagombaga gukomeza kwerekezaho intekerezo ze, akumva yuko ibitashobokaga byamaze gushoboka, ari byo gukandagira hejuru y'amazi bikemera.
n'umuyaga ubasha kumurimbura, akumva yuko icyo gihe ubushobozi bw'uwamuhamagaye bubasha kujya hejuru y'uwo muyaga ubasha kurimbura. Ariko ku gutinya kwa Petero cyari ikimenyetso cyo kutizera. Yesu abura kwizera muri we yuko ari kumwe n'umugabo ukomeye, kandi ari we watanze n'iryo tegeko ry'urugendo yari arimo ko kugenda hejuru y'amazi. Aha rero niho ikibazo gikomerera, kuko n'ubundi muri Petero nta bushobozi bwari burimo bwo gukandagira hejuru y'amazi. Muri Petero nta bushobozi bwari burimo bwo kubasha guhangana n'ibyo byago byari bitewe n'umuraba muri ayo mazi. Oya rwose. Ariko gukandagira hejuru y'amazi bikemera cyari ikimenyetso yuko ari kumwe na Yesu. Kubw'itegeko rya Yesu abasha kubikora, noneho bikemera. Aha rero hajemo ikosa ryo kutizera, hajemo ikosa ryo gushidikanya ko ari bubeho rwose, maze agira ubwoba mu mutima we, yumva yuko umuyaga wamurimbura. Akimara gukora iryo kosa ryo kunanirwa gukomeza kwerekeza no gushikama ngo ahange amaso Kristo wari umuhamagaye, kandi ngo yumve yuko buri kimwe cyose n'ubundi kubw'itegeko rya Yesu arabasha kugikora, muri uko gushidikanya, muri uko kubura kwizera, atangira kurohama, niko gutaka, atakira Yesu ngo amutabare. Nshuti muvandimwe, aha hantu tugeze, abantu benshi b'abakristo bavuga yuko bakijijwe barahagwa cyane. Hari ubwo ushobora kubaho ufite ibintu byinshi ukora kandi ukora neza, byari byarananiranye, cyangwa se abandi batinye kugerageza, abandi batabasha gukora. Imana kubw'umugisha wayo ikabigushoboza, ukabikora, kandi ukabikora nawe ukabona biremeye. Ariko ni ikosa rikomeye cyane mu gihe kubw'umugisha w'Imana ubasha kugira ibyo ukora bikemera. Ahari uri mu ishuri, uri umunyeshuri mwiza, uratsinda amasomo yananiranye. Ahari uri umucuruzi, uracuruza bikemera mu gihe abandi ibintu byabagoye. Ahari hari akazi runaka urimo, Imana ikaguheramo umugisha, ugakora bikemera, ariko wenda ahandi byananiranye. Iyo rero wishyizeho umutima, amaso, ugatekereza cyane yuko ibyo bintu biri mu bushobozi bwawe, ukibagirwa Imana wasabye yuko yakubashisha ibyo kubikora, iyo utangiye guhura n'ibyago n'amakuba, biroroshye cyane kwibagirwa nawe yuko burya na mbere ibyo wabashije gushobora ari Yesu wabigushoboje. Ntabwo rero wabura kugira umutima w'ubwoba, ntabwo wabura gushidikanya noneho yuko nawe ibyawe bigiye kukurangirana. Iki nicyo cyabaye rero kuri Petero. Ndashima Imana muri aya mateka ko Yesu yongeye kumufata ukuboko, maze amukura muri ayo mazi yari atangiye kurohamamo, maze akandagiza ibirenge bye ku mazi, nanone biremera. Aha rero igihe Yesu yamukuraga mu mazi akongera kuyamukandagizaho, yakomeje kumufata ukuboko, maze noneho bakomeza berekeza mu bwato. Reka dusome uko byanditswe. Tugeze ku murongo 32 w'igice turimo dusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Amateka igice cya 14. Aha tugeze ku murongo 32 tugiye gusoma, ndetse no 33 haravuga ngo baratambuka bajya mu bwato, umuyaga uratuza. Abari mu bwato baramupfukamira, baramubwira bati, ni ukuri uri umwana w'Imana. Nshuti muvandimwe, murabona yuko aha yongeye kugira amahirwe yo gukandagira ku mazi bikemera, ariko noneho afashe ikiganza cya Yesu, nuko ngo baratambuka berekeza mu bwato. Hanyuma bakigera mu bwato, umuyaga uratuza. Abari mu bwato ngo baramupfukamira, baramubwira bati, ni ukuri uri umwana w'Imana. Aya mateka yose turimo dusoma buriya ni akabarore kuri twebwe b'iki gihe. Burya natwe ibi bitubaho. Hari ubwo mu rugendo rwo gusanga Yesu, Imana yemera ko tugenda hejuru y'ibiteye ubwoba kandi bikemera. Buriya mu rugendo rwacu rw'agakiza, iyo wakiye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, hari ibyo Imana rwose ibasha kugushoboza ngo bibashe kubaho, ngo bihinduke ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yuko wakiriye Kristo, bikemera mu mibereho yawe, kandi karema amashimwe ku mitima yawe, ku mutima wawe, ku mitima yacu.
yego nibyo, aho abandi bakandagiraga bakarohama, aho tuvuga ko bidashoboka kugendera Imana igihanyuza ubwoko bwayo. Hari ubwo iyo ibyacu bimeze neza natwe twibagirwa ko hari uwabidushoboje, nk'uko nariho mbivuga mu kanya. Akenshi ushobora gusanga hari ibidashobokera abandi ariko wowe rwo byaremeye rwose. Abandi barabigerageje biranga ariko Imana yaguhaye umugisha biremera. Abandi baracuruje biranga ariko wowe dore bimeze neza. Abandi bahuye n'uburwayi wenda ariko wowe dore ufite amagara mazima. Abandi baratsinzwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu byo bageragezaga gukora byose ariko wowe dore ibyawe bimeze neza. Abandi ubuzima bushobora kuba bubagoye cyane mu buryo buteye ubwoba ariko wowe ukaba wumva utuje kandi uguwe neza. Burya mu gihe ibyo bikubayeho ni byiza gushima Imana kandi no guhora uzirikana yuko ariyo itumye ubigeraho, bityo ugakomeza kuzirikana ko ariyo ibigena. Ariko ntibikuraho ko burya nanone ibibazo biba bigihari cyangwa se ibibazo biba bishobora kukugeraho nawe mu buzima busanzwe. Ndetse burya iyo umuntu yakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza birashoboka cyane yuko ibibazo byakwiyongera kuko Satani ntakunda imibereho y'abakijijwe, ndetse ni umwanzi wacu, ni umwicanyi, ni umurimbuzi, araturwanya. Ibyo rero ni igihamya yuko iyo uri mu rugendo rw'agakiza urugamba rw'ubuzima rurakomeza. Ariko nimwibuke, Yesu twemeye, Yesu twizera afite ubushobozi kuri buri kintu cyose cyadutera. Nta cyaduhangara ndetse nta n'icyatugeraho burya atabyemeye. Yesu igihe yabyemeye yuko ibigeragezo runaka bitugeraho, nta nubwo abasha kwemera yuko tugerwaho n'ibigeragezo biruta ibyo twakwihanganira. Kandi ikintu dushimira Imana nuko n'ubundi Yesu abasha guca akanzu, abasha kudufasha kubinyuramo kandi tukabinyuramo gitwari. Birasaba gusa yuko dukomeza kumwiringira no kumwizera. Iyo rero hari ibintu runaka ubashije kugeraho uri umukristo ukijijwe, kirazira ntuzagire kwibona muri wowe, ntuzagire kwiyumvamo isumbwe. Kuko iyo wiyumvamo isumbwe ukibagirwa Yesu wabigushoboje, nta kabuza igihe ibiteye ubwoba bizagusatira ntuzabura kwiheba no gucika intege nka Petero, ndetse ugatangira kurohama mu muraba w'ibibazo nk'uko na Petero byamugendekeye. Ahari ushobora kuba unkurikiye ahubwo wumva watangiye guhura n'ibibazo, watangiye kurohama nyine mu muraba w'ibibazo biteye ubwoba, kandi wenda wari umaze igihe ufite amateka meza yuko wari uri kugendera nawe hejuru y'uwo muraba nk'uko Petero byari bimeze. Ibuka icyo Petero yakoze, nawe utabaze Yesu kandi humura, aragufata ukuboko, noneho nawe ntumurekure ukuboko, kandi uzirikane yuko afite ubushobozi bwo guturisha uwo muraba. Yesu yagukura muri ibyo bibazo rwose. Yesu yagukura muri ibyo biteye ubwoba. Kandi suko ibyo biteye ubwoba bivuyeho, ahubwo nuko Yesu afite ubushobozi bwo gutuma ubigendera hejuru agufasha ukuboko. Haleluya! Reka duharanire gufata ukuboko kwa Yesu. Uwo muraba w'ibigeragezo uri kunyuramo, uwo muraba w'ibibazo n'ibyago uri kunyuramo, uwo muraba ubona wenda kukurengera, Yesu afite ubushobozi bwo kugufata ukuboko akakuzamura kandi ukabihagarara hejuru rwose. Imana yacu ishimwe cyane. Bibaho cyane ko umuntu wahoze afite akazi wenda muri ubu buzima yashoma akajya mu bushomeri. Bibaho cyane yuko umuntu wari ufite amagara mazima yahura n'uburwayi, uburwayi bukaba karande. Birashoboka cyane yuko umuntu wari ukize afite ubutunzi yagera mu gihe cy'ubukene cyane. Birashoboka cyane yuko umuntu wari umuhanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi nawe yatsindwa.
bibaho cyane yuko umuntu waba wari ufite icyubahiro mu gihe runaka yacishwa bugufi. Birashoboka cyane yuko amateka yahinduka rwose, ukisanga wenda aho utigeze utekereza yuko wakwibona. Ariko uramenye ntuzigere ukura amaso kuri Kristo uko byamera kose. Burya ndagutangariza cyane yuko n'igihe byari bimeze neza, ibyo bibazo n'ubundi byari biriho, kuko hari abatari bameze nkawe barwana nabyo. Ariko nshuti, haracyari ibyiringiro. Niba igihe runaka wisanze mu bibazo utigeze utekereza, ongera utabaze Yesu. Uzirikane ko Yesu n'ubundi niwe wakurinze, niwe wabanye nawe igihe ibyo bibazo utari ubirimo. Afite ubushobozi bwo kongera akanabigukuramo rwose, akagusubiza aheza. Ariko igikuru ahangaha nanone ni uko muri bya bibazo, niyo twaba tukiri muri ibyo bibazo, tutabura kwiringira, tutabura kwizera, kandi tugakomeza tukishingikiriza kuri Kristo, kuko Yesu afite ubushobozi bwo kudukomeza niyo twaba turi mu bibazo. Tugana ku musozo, reka mbabwire yuko kugira ngo tubashe guhagarara no kugendera hejuru y'ibiteye ubwoba, kugendera hejuru y'amazi arimo umuraba, kugendera hejuru y'umuraba w'ibyago n'amakuba, hari ibanga, kandi iri banga rihishurirwa mu byanditswe byera. Biradusaba guhanga amaso kuri Kristo Yesu. Iki ni ryo banga byo kubasha kugendera, byo kubasha guhagarara hejuru y'ibiteye ubwoba. Ibanga ryo hejuru y'ibiteye ubwoba ni uguhanga amaso kuri Kristo. Igihe duhanze amaso kuri Kristo, nta buzima, nta situation tutabasha kunyuramo. Igihe ibintu byacu bimeze neza, tuzazirikana cyane yuko ari imbabazi z'Uwiteka, ari imigisha y'Imana, ko atari twe ubwacu ahari ngo twumve dufite isumbwe. Kandi n'igihe ibintu biteye ubwoba, tuzazirikana cyane yuko Yesu watubashishije, Yesu waturinze n'uwo mwanya ataturetse, akiri kumwe natwe. Ibyo byose kugira ngo tubishobore, biradusaba guhanga amaso kuri Kristo Yesu, we wenyine watubashisha kugenda hejuru. Kandi igihe duhuye n'ibibazo, birasaba ko dutabaza Imana dufite kwizera. Imana ntizabura kudutabara. Hari isezerano dusoma mu byanditswe byera, Yesaya igice cya 43:1-2 haravuga ngo, ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, kandi akakubumba wowe Isiraheli, aravuga ati, witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. 2, nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Haleluya! Iri somo ndarikunda cyane. Ariko harimo n'irindi banga tutakwirengagiza. Urabona umurongo wa mbere hatangira havuga ngo, ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, kandi akakubumba wowe Isiraheli. Muzi neza yuko aya mazina n'ubundi yavugaga ku muntu umwe, Yakobo. Yakobo muzi neza yuko yari umuhungu wa Isaka. Kandi Yakobo muzi neza yuko igihe yavukaga, yavutse afite indi mpanga ye yitwaga Esawu. Ntabwo nshaka gutinda ku mateka ya Yakobo, ariko icyo abasomyi benshi ba Bibiliya mwibuka mwese ni uko Yakobo, ubusobanuro bw'izina rye nk'umuriganya, ntabwo yagize amateka meza. Ariko igihe yahuraga n'Imana, igihe yabonekerwaga mu iyerekwa rye, agataka cyane, yifuza guhindurirwa amateka, muzi neza yuko marayika yavuze ngo ahindurire izina akitwa Isirayeli. Bivuze rero mu yandi magambo, uyu murongo werekeza ku bantu bafite uko bahuye na Kristo, agahindura amateka yabo y'ahahise. Umva rero nshuti muvandimwe, niba warahuye na Kristo, niba warakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, hari isezerano Bibiliya iguha. Imana irakubwira ngo witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe,
mwumve, ntabwo Bibiliya iri kuvuga yuko hatazabaho yuko hari igihe bizasaba yuko tunyura mu mazi, ariko dufite isezerano ry'Imana yuko nituyanyuramo tuzaba turi kumwe n'Imana. Haleluya! Nuca mu migezi ntizagutembana. Imigezi izabaho ifite imbaraga, ihorera cyane, ndetse bigaragara yuko iteye ubwoba, yuko ibasha gutembana abantu. Ariko nitunyura muri iyo migezi twiringiye Imana, dufitanye isano na Kristo, Imana izaba iri kumwe natwe. Umva ikindi, nunyura mu muriro ntuzashya. Imiriro izabaho rwose, ntabwo ari ukuvuga yuko itazabaho. Hari nubwo umuntu asenga yumva ashaka gusengera yuko umuriro wavaho, yuko ibibazo byavaho. Hoya, ahubwo bibasha kubaho, ariko tukabinyuramo turi kumwe na Kristo. Ngo nunyura mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata. Iri ni isezerano kuri twese. Ubwo Imana yabisezeranye, tubeho dufite ibyiringiro ko Kristo azabana natwe, nubwo ibibazo bitashira, nubwo amakuba yadusatira. Ibanga ryo kugenda hejuru y'ibiteye ubwoba ni uguhanga amaso Kristo, ni ukwizera Yesu no kumwiringira mu bihe byose, yaba ibyiza cyangwa ibibi biteye ubwoba. Nidukomeza guhanga amaso kuri Kristo ntacyo tuzaba, ahubwo ibyo biteye ubwoba tuzabikandagira, tuzabigenda hejuru kuko twizeye Kristo. Uwiteka Imana abishoboze buri wese ubyifuza, mu izina rya Yesu. Amen.